Nimunyumvire igitangaza rero. Muri iyo mpanuka Scovia na Mutima bahuye nayo, abari aho bose batangajwe no kubona Mutima na Scovia basohotse mu modoka ari bazima, bakomeretse ibikomere bidakanganye. Nuko bajyanwa kwa muganga bitabwaho, ku mugoroba barabasezerera. Nuko kubera ko Mutima atari afite aho ajya, Scovia yafashe umwanzuro wo kumujyana iwe kugira ngo abanze akire neza. Scovia akaba afite umukobwa umufasha imirimo yo mu rugo, uwo mukobwa akitwa Rose. Yabashaga kuvuga ndetse akanumva neza Icyongereza. Muri icyo gihe cyose Scovia na Mutima bari barwaye, niwe wabafashaga akabasemurira bakumvikana. Mutima yaganirije Scovia ibijyanye n'ubuzima bwe bwose, uko yavutse, uko yakuze, uko yaje mu mujyi, uko yafunzwe abeshyerwa ndetse n'intego afite mu buzima bwe. Scovia yarababaye cyane kumva ibyo Mutima yaciyemo byose, ariko ashimishwa n'ukuntu uwo mwana w'umukobwa afite umutima ukomeye n'umurava wo kugera ku cyo ashaka. Nuko ubwo umunsi umwe ari mu gitondo, Scovia yahamagaye Mutima ngo baganire, ahamagana na Roza kugira ngo abasemurire. Nuko atangira kubwira Mutima ukuntu yakunze, ukuntu ari umukobwa w'imico myiza, ufite umutima ukomeye kandi ufite ejo hazaza. Aramubwira ati natangajwe n'ukuntu utigeze ucika intege n'ubwo wanyuze mu bikomeye. None rero niyemeje ngewe n'umuryango wanjye uri muri Canada kugufasha ugakomeza amashuri yawe kugira ngo uzagere ku ntego zo gutwara indege wari ufite kuva kera. Ati ngiye kugushakira urupapuro rw'inzira, nuko mu biruhuko ngiye kujyamo mu mezi 2 ari imbere nzagende nkujyanye ukomeze amashuri yawe. Ati kandi ntugire ikibazo n'ubwo Icyongereza cyawe ari gikeya, nitugeraho nzakuririra ubanze wiga Icyongereza umwaka umwe kugira ngo ubone uko uzajya mu ishuri. Mutima bamubwiraga ibyo byose ari aho byamurenze, amarira y'ibyishimo niyo yonyine yatembaga ku maso he. Nuko araterura ati mwanyemerera nkabahobera. Mutima yahise ahobera Scovia aramubwira ati thank you very much. Mutima ako kanya yahise atekereza kuri barumuna be, ajya kure mu bitekerezo. Scovia arabibona, amureba mu maso aramubaza ati what's wrong Mutima? Mutima aramubwira ati mwanyemera mbere yuko tugenda nkazabanza nkajya gushaka aho barumuna banjye bari nkabasezera. Scovia aramubwira ati nta kibazo rwose kandi nanjye ndifuza kubabona. Mwibutse ko muri icyo kiganiro cyose umusemuzi yari Rose. Nuko ubwo bamaze kuganira, Scovia ati ngiye ku kazi mwiteho kandi Mutima wibuke gufata imiti yawe neza. Scovia arahaguruka arasohoka. Rose nawe yahise yikubita arakaye cyane aragenda. Mutima yibaza ikintu kimurakaje kiramuyobera, agerageza kumwegera ngo amubaze ikimurakaje, ariko Rose amwitura inabi. Mutima aragenda yisubirira mu cyumba yaryamagamo. Ubwo Rose arasohoka yivugisha azunguza umutwe. Ku mutima turareba kano gakobwa gahuye na mabuja ejo mu gitondo ngo karantanga ibyo nifuzaga. Ati ubu numvaga ko kubera ukuntu Scovia namukoreye neza nkamubera umwizerwa ari njye azajyana. None kano gakobwa kantanze umugisha wanjye, ntabwo nshobora kubyemera. Ese ubu nkora iki koko? Ati ngomba gushaka icyo nkora mu maguru mashya, ntabwo nshobora gukomera ko kano gakobwa kantwara umugisha wanjye. Ayiwe, ishyari ni ishyano koko, ariko ibya Mutima byo bizahora ari gatebe gatoke. Ntuzacikwe na episode ya 9.